Mana yambwiye ngo muvane amacakubiri mu mitima yanyu. Nimvuga amacakubiri, araba ari amacakubiri haba mu buryo mu buzima busanzwe hano hanze, Abanyarwanda, Abarundi, Abanyafurika, mwese muvane amacakubiri mu mitima yanyu. Abantu muri mu isi hose, muvane amacakubiri mu mitima yanyu, aba amacakubiri y'amoko cyangwa amacakubiri y'amadini, ay'uturere, mbese bya bindi mwiyimitsemo, mwagize ibigirwamana kuri mwebwe, mubyimure, mwimike Uwiteka. Niko Data avugana namwe. Nshuti z'umusaraba, abanyamadini, muvane amacakubiri mu mitima yanyu, kubera ko nimba uri umuhanuzi ukayewe, reka nkubwize ukuri, mujye mwibuka ko iryo dini wicayemo ni idini, ni aderesi, ariko wowe n'umutima wawe muhamanya neza kuri umukristo, kuri umukiranutsi ku gato no ku kanini. Nimba ucira imanza runaka, warangiza wowe ubwawe ufite ishyari, ufite inzangano mu mutima wawe, uraca imanza, mbese kubabarira byarakunaniye, ufite igomwa ryinshi mu mutima wawe, iryo juru uzataha ni irya hehe? Mana itugirire neza. Nshuti z'umusaraba, Yesu aravugana namwe. Mbere yo gutokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe gato, reka mbwire Abanyarwanda, Abarundi, Abanyafurika mwese, Banyafurika mwese, Afurika irongeye irahagurukiwe, kandi ihagurukiwe mu buryo buhinduye isura, ihagurukiwe mu buryo buhinduye isura, kubera ko Imana ubwayo yavuganye natwe Abanyafurika, iravuga ngo nje kongera guhindura Afurika, nje kongera kubagirira neza, nje kongera kubakuramo ubukoroni. Na niyo mpamvu muri Afurika hagiye kuba intambara nyinshi. Izi ntambara zimwe zizaba ari izo guharanira amahoro muri Afurika, zo guharanira ubundi bwigenge butari ubwo. Ibihugu byinshi byitwa ngo bifite ubwigenge, ariko ntabwo, kuko mukigendera ku mahame y'abakoroni, muracyateza ibiganza abakoroni, mbese mugaragaza ko ntacyo mufite, ntacyo muri cyo. Imana yabiti Data yambwiye ngo benshi Imana yabahaye intebe ngo muyicareho, ariko mwayihagazeho, mwimitse byitwa abakoroni, mutezeho amaboko, muteze inda. Mana iri kuvuga ngo muhindukire, muhumuke, Abanyafurika kandi barokore, nshuti z'umusaraba, mufate ibihe byo gusengera Afurika, muhaguruke musengere Afurika, kuko mu bihugu byinshi abantu bagiye kugaragara nk'intwari bari kurwanya abakoroni bagiye guhigwa ngo bicwe, abandi bagiye gukorerwa amakudeta, abandi mbese bagiye kubagambanira mu buryo budasanzwe. Ariko reka nkubwire, ubasha kumva ururimi, uri Umunyafurika wiyumvamo ishyaka n'umuhate byo guhindura Afurika, Imana iragushyigikiye, Imana iragushyigikiye. Bazacura imigambi, bazaterana muri izo nama zabo bakugambanire, ariko si yo izaba yabateranije. Reka, Imana igiye guhindura Afurika intambara zose. Icyo nakwisabira abarokore, Mana yambwiye ngo muhaguruke, mwe kwicara, muhaguruke musengere Afurika. Bantu muri mu mpande enye zose z'isi, musengera Afurika, kuko barongeye kuyihagurukira kandi bahinduye uburyo bwo kuyirwanya, bahinduye uburyo bwo kuza kongera kurwana n'Abanyafurika. Barakoresha Abanyafurika ubwabo, bafite uburyo baterekera. Abazungu babigishije Imana y'ukuri, ariko mu by'ukuri ntabwo ariyo basenga. Aba babakorera ibisiyo basenga, bafite uburyo bafata Afurika bakayimurikira ibyo bigirwamana, bagaba ibintu izagumya ibirebera. Iraje yimika abayobozi kandi bafite inyungu, Imana nayo ifite inyungu muri bo. Igiye kwimika abantu, Imana igiye kwimika abantu ifite inyungu kuri bo, apana ba bantu bafite inyungu z'inda zabo n'iz'imiryango yabo. Data wo mu ijoro aduhana umugisha. Reka niyere message inshuti zacu z'Abarundi. Ku ubutumwa burebana cyane n'Abarundi mwaba muri mu gihugu, yambwiye ngo: "Barundi muri mu gihugu, hatagira Umurundi uza kuba nka Nabari, hatagira Umurundi uza kuba nka Nabari." Biriya yadusobanuriye Nabari uwo ari we. Hatagira Umurundi uza kuba nka Nabari. Reka mbabwize ukuri, Uwiteka abarinde kuba nka Nabari, kubera ko Dawidi nibyo agiye kuza. Benshi muri mwe bazashaka kurwanirira igihugu. Reka ninginga abantu bakurikiye iki kiganiro nonaha, nyemerera dusengana Imana. Nkunda kubabwira ngo dusengane Imana. Uyu mwanya mba ndi kuvugamo aya magambo ya mbere y'iri sengesho, jya uca bugufi mu mutima, wongere ubwire Imana ngo: "Nimba hari aho wambonyeho umugayo hose, uwunkureho, wongere wandike amazina yanjye mu gitabo cy'ubugingo." Urakoze wowe wakiriye imbabazi z'Imana. Data wo mu ijuru akwishimire, yandika amazina yawe mu gitabo cy'ubugingo. Nyemerera dusenge iri sengesho. Ndagushimiye Data mwiza, ndashimiye kuri Imana y'imbabazi, Imana y'ibambe ryinshi. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Wazigamye abana bawe, wazigamye abantu bawe, wazigamye abagabo n'abakobwa, abasore n'abamama, abana bato warabazigamye. Data, turagushimiye. Nyemerera rero Data, uyu muntu ubashije guca bugufi akumva ko hari icyo umutima we umushinja, Data, umuhe imbabazi kandi wandike amazina ye mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Mwami Imana. Uyu mwanya rero Data, turakwemereye wururuke mubyeyi mwiza, ni nkubera igikoresho Data, unkoresha ibyo ushaka, unyuzemo ibyo ushaka, ubigeze aho ushaka, kubo wabigeneye mu mpande enye zose z'isi. Iki kiganiro nigiherekezwe n'imbaraga zawe zidasanzwe kandi gihindure byinshi, kigireho gishyire imfatiro, Mwami Imana, kigira ibyo kirema kandi kibikomeze. Urakoze mubyeyi mwiza. Icyo dutesheje agaciro n'imbaraga z'imyuka mibi, mu izina rya Yesu byafata iki kirere. Mu izina rya Yesu tubohoje iki kirere. Mwuka Wera ntuganze kandi utegeke, ube umuyobozi, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Nshuti z'umusaraba bakundwa n'Umwami wacu Yesu Kirisito, aho muherereye hose, munyemerere muntize amatwi n'amaso yanyu, hanyuma dusangire ubutumwa Data yampaye kubagezaho. Mfite ubutumwa navuga burimo ibice bibiri, ariko kandi bwose bureba uwitwa umukristo wese. Muri ibyo bice harimo abakristo. Imana y'amahoro itugirire neza. Mfite ubundi butumwa ku gihugu cy'u Burundi. Nturenge iki kiganiro niba uri Umurundi utumvishe ubu butumwa. Ndaza kubuvuga nyuma, ahubwo ngiye kubanza gutambuka, kuko ahanini iyi message irakureba wowe Murundi, waba uri mu gihugu cyangwa utari uri hanze y'iki gihugu cy'u Burundi. Uwiteka akugirire neza. Nshuti z'umusaraba, Mwami Imana arabakunda, aradukunda. Ikintu cya mbere kigaragaza ko Imana igukunda, yakuremye mu ishusho yayo. Uri uw'agaciro cyane, uri umuntu ukomeye ku Uwiteka, kuko yakuremye mu ishusho yayo, ikurema mu rukundo. Ahubwo Imana yambwiye ngo: "Rwa rukundo yakuremyemo uracyarufite? Rwa rukundo rw'Imana yakuremyemo uracyarufite, cyangwa se uwamaze kurushyira hasi?" Data aravugana nawe. Niwiyumvamo ko utagifite urukundo, umenye neza ko Mwuka Wera ntawe uhari. Amajwi wumva ni aya Satani, inzozi urota ni iza Satani. Niwumva utagifite urukundo muri wowe, utagifite urukundo, nushaka uba umuhanuzi, ushaka uba umushumba, ushaka uba umwapotre, mbese mu Mu byiciro byose urimo, niwiyumvamo ko utagifite urukundo, Data yambwiye ngo menya ko Mwuka Wera yaguhunze, usigaye ukorana n'izindi mbaraga zitari iz'ijuru. Niwiyumvamo ko utagifite urukundo, Mana yambwiye ngo muvane amacakubiri mu mitima yanyu. Nimvuga amacakubiri, araba ari amacakubiri haba mu buryo mu buzima busanzwe hano hanze, Abanyarwanda, Abarundi, Abanyafurika mwese, muvane amacakubiri mu mitima yanyu. Abantu muri mu isi hose, muvane amacakubiri mu mitima yanyu, aba amacakubiri y'amoko cyangwa amacakubiri y'amadini, ay'uturere, mbese bya bindi mwiyimitsemo, mwagize ibigirwamana kuri mwebwe, mubyimure, mwimike Uwiteka. Niko Data avugana namwe. Nshuti z'umusaraba, abanyamadini, muvane amacakubiri mu mitima yanyu, kubera ko nimba uri umuhanuzi, ukaba uvuga ko uri umuhanuzi, ukaba uri kuvugira Imana, ukaba uvuga ko rwose uhamanya n'umutima wawe ko urimo Mwuka w'Imana, warangiza ukaba ufata idini runaka ukarimanuka, ugaca imanza kuri iryo dini, Data avugana nawe ngo nta Mwuka w'Imana ukurimo, kuko ntabwo wigeze agutuma guca imanza. Icyakora uri icyapa kiyobora abagenzi. Mana itugirire neza. Data rero akurinde kuba icyapa, ahubwo imura ayo macakubiri, wimike Uwiteka, umwemerera gukoresha ibyo ashaka, umwemerera gukoresha iby'urukundo rwe, kuko we ni urukundo, ni umunyembabazi nyinshi. Iyo mico yapfaga n'Uwiteka yarabibyivugira, avuga ngo nuko ndabizi uri umunyembabazi, uri n'umunyebambe ryinshi. Nicyo yapfaga n'Uwiteka. Nshuti z'umusaraba, bakundwa n'Umwami, reka mbibwirire iki kintu: nta hantu na hamwe hatari umugeni hano ku isi. Mana itugirire neza. Nta hantu na hamwe, nta dini na rimwe ritarimo umugeni. Muraza kumbwira ngo kuri umukristo, ibyo ngibyo bivuze gute? Ntago Yesu yaje gupfira abantu bamwe ngo areke abandi. Reka nkubwire, Mana iravugana namwe: nk'uko yakuye Karebu muri Egiputa, akarokokana n'Abisiraheli, akaza akajya i Kanani, akarya ku by'i Kanani, akanahabwa umurage mu i Kanani, niko n'abanyedini, haba muri Isilamu harimo umugeni, buriya ifite uko izamurokora. Yewe, reka nkubwize ukuri, mujye mwibuka ko iryo dini wicayemo ni idini, ni aderesi, ariko wowe n'umutima wawe muhamanya neza kuri umukristo, kuri umukiranutsi, ku gato no ku kanini. Nimba ucira imanza runaka, warangiza wowe ubwawe ufite ishyari, ufite inzangano mu mutima wawe, uraca imanza, mbese kubabarira byarakunaniye, ufite igomwa ryinshi mu mutima wawe, iryo juru uzataha ni irya hehe? Mana itugirire neza. Nshuti z'umusaraba, Yesu aravugana namwe: mbere yo gutokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe gatoya, banza ukure umugogo uri mu jisho ryawe, kuko nujya guca imanza uwo muntu ucira imanza, Yesu yarababwiye ngo nta bubasha mufite, mwebwe ntimuri abacamanza, ni Uwiteka wenyine niwe ubasha guca imanza. Rero banza utokora uwo mugogo uri mu jisho ryawe, ubone gutokora agatotsi kari mu jisho rya mugenzi wawe, kuko ushobora gusanga uwo ucira urubanza ari we unakiranutse kukurenga. Kuko nimba waramaze kuba umucamanza, urareba umuntu ukamumanuka, nyamara ntabwo uzi aho Yesu azamusanga. Reka mbabwire, nta muntu wari umunyabyaha nka Zakayo. Zakayo ariko agira ishyaka ryo kujya kureba Yesu, aragenda yurira igiti. Arangije Yesu ahageze aravuga ngo: "Ururuka Zakayo, uyu munsi ndanarara iwawe, ndasangira nawe, ndanaharara." Inshuti z'umusaraba, aho wabuze aho Yesu ari buhurire na Zakayo? Uwo Zakayo uri gucira urubanza, uzi aho uri buhurire nawe? Aho kugira ngo umanuke umuntu, umuhugure. Muhugura byanga, ariko wamuhuguye wijya kumutaramana. Bantu muri ku mbuga nkoranyambaga, kuri izi social media, ukajya gutaramana izina ry'umuntu, reka nkubwire, iri zina uvuga wowe, hirya hariya barakuvuga byinshi. Inshuti yanjye, icyiza, menya icyo Imana igushakaho, menya icyo yaguhamagariye. Nimba uri umuvugabutumwa, ufite izihe nshingano zo kumanuka amazina y'abantu? Rega naho yakubwira ngo agiye gupfa, wagenda ukamubwira ngo iyeze, Imana iragucyuye, cyangwa ukanabisengera bikavaho. Erega naho yagwa mu cyaha, Data aravuga ngo nimba Imana ipfushije, wowe uri gutarama mu buhe buryo? Mugenda umusange, umwegere, umuhugure. Imana irapfusha muri mu birori. Data afite umubabaro kubw'abantu bameze nkamwe. Mana itugirire neza kandi igutabare, ikurokore mw'ubwo buyo burimo. Mana y'amahoro nikugarure, niko yongere kwiyegereza icyiza. Menya umuhamagaro wawe. Data kugirire neza. Wowe rata uri kumva ibi bintu, benshi mwabigize business, benshi murashaka indamu, murashaka ibyo kurya, murashaka views, ariko nyuma y'izo views, iby'isi byose ubaye ubitunze, niko Yesu yabajije, ubaye utunze iby'isi byose bidafite ubugingo, bikumariye iki? Yaravuze ngo kandi ushaka gukiza ubugingo bwe azabubura, ariko ubuhara azabubona, azabutabara, azabukiza. Mana itugirire neza. Nujya kurengera ubugingo bwawe, ukajya kubuhisha mw'ayo mafuti, ukanga guhamya Imana, yaravuze ngo ubu nimumpamiriza imbere y'abantu, nanjye ubwanjye nzabahamiriza imbere ya Data. Uri guhamya Imana gute? Inshuti y'umusaraba, uri guhamya Imana gute? Bakundwa, muri guhamya Imana gute? Ese mufite ubwoba? Mufite ubwoba bwo kuvuga Imana? Data wo mu ijuru abongera imbaraga, abambika inkomezi. Reka nkwibwirire ngo wongere usabe ibihe byiza byo gusenga, wongere ugire ibihe byiza byo gusenga. Reka mbwire Abanyarwanda, Abarundi, Abanyafurika mwese, Banyafurika mwese, Afurika irongeye irahagurukiwe, kandi ihagurukiwe mu buryo buhinduye isura, ihagurukiwe mu buryo buhinduye isura, kubera ko Imana ubwayo yavuganye natwe Abanyafurika, iravuga ngo nje kongera guhindura Afurika, nje kongera kubagirira neza, nje kongera kubakuramo ubukoroni. Na niyo mpamvu muri Afurika hagiye kuba intambara nyinshi. Izi ntambara zimwe zizaba ari izo gusharanira amahoro muri Afurika, zo guharanira ubundi bwigenge butari ubwo. Ibihugu byinshi byitwa ngo bifite ubwigenge, ariko ntabwo, kuko mukigendera ku mahame y'abakoroni, muracyateze ibiganza abakoroni, mbese mugaragaza ko ntacyo mufite, ntacyo muri cyo. Imana yabiti, Data yambwiye ngo benshi Imana yabahaye intebe ngo muyicareho, ariko mwayihagazeho, mwayihagazeho. Mufite abantu mu bindi bigirwamana mwica, mwimitse, byitwa abakoroni, mutezeho amaboko, muteze inda. Mana iri kuvuga ngo muhindukire, muhumuke Abanyafurika, kandi barokore, nshuti z'umusaraba, mufate ibihe byo gusengera Afurika, muhaguruke musengere Afurika, kuko mu bihugu byinshi abantu bagiye kugaragara nk'intwari bari kurwanya abakoroni bagiye guhigwa ngo bicwe, abandi bagiye gukorerwa amakudeta, abandi mbese bagiye kubagambanira mu buryo budasanzwe. Ariko reka nkubwire, ubasha kumva ururimi, uri Umunyafurika wiyumvamo ishyaka n'umuhate byo guhindura Afurika, Imana iragushyigikiye, Imana iragushyigikiye. Bazacura imigambi, bazaterana muri izo nama zabo bakugambanire, ariko si yo izaba yabateranije. Reka nkomeze Abanyafurika mbabwire ngo abari mu rugendo rwo kubohora Afurika by'ukuri, rwo kuyishyira mu mudendezo, mukomeze, kuko Data arabashyigikiye. Imana itugirire neza. Hagiye gutegurwa intambara zo kurwanya bamwe mu bayobozi badashyigikiye ibintu by'ubukoloni, badashyigikiwe akarengane Umunyafurika akorerwa. Namwe mwese murakazi, muzi abantu bagwa mu nyanja bambuka bajya guhiga akazi, muzi abagerayo bagakoreshwa, abana b'abakobwa bari gukoreshwa ubusambanyi bw'agahato muri ibyo bihugu, muzi abari ku mihanda yabo babaye inzererezi, muraza abakoreshwa uburetwa, muraza abamurikiwe ibigirwamana. Bamwe mwarabibwiwe, murabifite amafoto, mufite amavidewo y'aba bana b'Afurika bari gupfira muri biriya bihugu, ariko mwananiwe kubirenzaho amaso, mubirenzaho amaso, ntimubishize ku mutima, mwumva nyine abapfa ntacyo bibabwiye ko hatarimo abantu. Ariko Imana ije gushyigikira umuntu uri guharanira uburenganzira bw'Umunyafurika akagira ijambo. Imana ije kumushyigikira. Mubarwanye, ariko muzi neza ko muri guterwa namwe mukitera. Ikibabaje, Abanyafurika muri gutera abandi bagenzi banyu, abavukanyi banyu bw'uyu mugabane. Imana irashaka kugira uyu mugabane mwiza. Abanyafurika ubwanyu, ba perezida b'ibihugu, mukagirana amashyari musutswe n'abakoroni, mubateze ibiganza, ubutunzi buri mu bihugu byanyu mutazi gukoresha. Birababaje kuba kampani icukura amabuye y'agaciro ari iy'umuzungu. Ese wowe wamenye gucukura ayo mabuye y'agaciro? Mwakabaye mureba aba bantu bakoranye n'aba bantu babanje gushinga aya makampani, mukareba ubumenyi bafite, kuko bamara no gukorana nabo, iyo bavuye muri ako kazi, iyo batabonye akandi n'ubundi baba bashomeri, kandi bafite ubumenyi bakuye aho ngaho. Mwahereye kuri aho mukabakoresha, akaba ari bo babafasha mu gukoresha umutungo wa kamere w'Afurika. Hari benshi Imana yahaye ubwo bwenge bapfiriye mu bihugu byo hanze, ariko Imana icyo ishaka ni ukugarura Umunyafurika muri Afurika, akubaka igihugu cye. Igihugu cyose uvukamo, uri kumva ururimi, Imana ifite umugambi wo kugarura mu gihugu uvukamo kirimo amahoro, kirimo wowe amaboko yawe akaba ariyo yubaka icyo gihugu, kandi hamwe no gusenga kw'abarokore babifite ku mutima, Imana igiye guhindura Afurika intambara zose. Icyo nakwisabira abarokore, Mana yambwiye ngo muhaguruke, mwe kwicara, muhaguruke musengere Afurika. Bantu muri mu mpande enye zose z'isi, musengera Afurika, kuko barongeye kuyihagurukira kandi bahinduye uburyo bwo kuyirwanya, bahinduye uburyo bwo kuza kongera kurwana n'Abanyafurika. Barakoresha Abanyafurika ubwabo. Bafite uburyo baterekera. Abazungu babigishije Imana y'ukuri, ariko mu by'ukuri ntabwo ariyo basenga. Aba babakorera ibisiyo basenga. Bafite uburyo bafata Afurika bakayimurikira ibyo bigirwamana, bagafata ubwenge bw'Abanyafurika bamwe nyine bafite, hari abo bafite bari gukoresha nk'ibisitati. Mana itugirire neza. Bari gukoresha nk'uko ukanda télécommande ugahindura. Mana itugirire neza. Bakabakoresha bagateza umwiryane mu Banyafurika ubwabo, akaba ari bo bashyiraho izi ntambara zo kwicana. Abanyafurika bari gupfira mu ntambara. Umunyarwanda yavuze ngo ibyatsi nibyo bihababarira. Mbese muri kurwana, inzirakarengane zikapfira muri ibyo bintu. Ntabwo Imana ibi bintu izagumya ibirebera. Iraje yimika abayobozi kandi bafite inyungu, Imana nayo ifite inyungu muri bo. Igiye kwimika abantu, Imana igiye kwimika abantu ifite inyungu kuri bo, apana ba bantu bafite inyungu z'inda zabo n'iz'imiryango yabo. Data wo mu ijoro aduhana umugisha. Reka niyere message inshuti zacu z'Abarundi ku ubutumwa burebana cyane n'Abarundi, mwaba muri mu gihugu, hari n'Abarundi bari hanze y'igihugu. Ninjya kuvuga iyi message, ndavuga ngo wowe Dawidi n'abantu muri kumwe, iyi message muyumve cyane. Abayobozi. kuva mu nzego z'ibanze zanyu i Burundi kugera ku rwego rukuru. Mwese mwumve iyi message kuko irabareba. Data wo mu ijuru aduhana umugisha. Ndaza kubaha iyi message nkoresheje amagambo yo muri Bibiliya. Data duhana umugisha. Ndakoresha amagambo dusanga muri Bibiliya kugira ngo bize kuba byiza. Imana y'amahoro iguhereza umugisha wowe wakomeje gukurikira iki kiganiro. Reka dusome aya magambo. Ni igitabo cya Yosuwa, ibice byawo 7, turasoma umurongo waho wa 15, duhere ku wa 16. Handitse ngo: "Akani afatwa abyatura, bamwica." Mana itugirire neza. Ngo Yosuwa azinduka mu gitondo kare, ahamagara Abisiraheli n'imiryango yabo, uko ari umuryango wa Yuda utoranywa, yigiza hafi amazu y'Abayuda, afata inzu ya Zera, yigira hafi inzu y'Abazera n'imbyaro zabo, afata Zabudi, yigiza hafi urubyaro rwe, umuntu umwe umwe. Nuko Akani mwene Karumi, mwene Zebudi, mwene Zera, wo mu muryango wa Yuda arafatwa. Maze Yosuwa abwira Akani ati: "Mwana wanjye, ndakwinginze wubahe Uwiteka Imana y'Abisiraheli, uyaturire maze umbwire nonaha icyo wakoze, ntumpishe." Akani asubiza Yosuwa ati: "Ni ukuri nacumuye ku Uwiteka Imana y'Abisiraheli. Uko nabigenje ni uku: Nabonye mu minyago umwambaro mwiza wa Shinari na shekeli z'ifeza 200 n'umuhimba w'izahabu w'igipimo cya shekeli 30, ndabyifuza, mperako ndabyenda, mbihisha mu gitaka, biri mu ihema ryanjye hagati, n'ifeza iri munsi yabyo." Twakire neza ijambo ry'Imana. Nshuti z'umusaraba bakundwa n'Umwami wacu Yesu Kirisito, dusomye amagambo yerekeye ku mugabo witwa Akani. Ni igitabo cya Yosuwa. Ni igihe Abisiraheli bari bamaze kwambuka bageze muri Kanani, ariko Imana ijya kuba bajya kwambuka, Uwiteka yari yababwiye ati: "Muramenye, muramenye, hatazagira umuntu n'umwe muri mwe ufata ibyashingano muri mwe mwambutse, muri mwe mwangabo mwe, mbese muri mwe mwa Bisiraheli mwe, hatazagira umuntu n'umwe ufata ibyashingano." Uyu mugabo witwa Kani, mu gihe bari barimo kurwana mu minyago, Imana yari yabuze gufata ikintu na kimwe, ariko mu minyago yiboneramo imyambaro, yiboneramo ifeza, yiboneramo. Iyi message ngiye kubaha irareba Dawidi n'abantu muri kumwe. Imana itugirire neza. Imana iri kuvugana namwe ikavuga ngo: "Muramenye, hagati muri mwe hatavamo umugambanyi, hagati muri mwe hatazavamo ufata ibyashingano." Imana itugirire neza. Murasabwa guhuza umutima, mugakora bimwe, mugatekereza bimwe, yewe mukagenda kimwe, mukavuga bimwe. Imana itugirire neza. Murasabwa guhuza umutima. Kandi uyu Dawidi ababere Dawidi, mumubere abantu be, ibyo ababwira mubikore. Imana ibabe imbere, mwumvire ibyo Uwiteka avugana namwe. Data wo mu ijuru atugirire neza, namwe abagirire neza kandi abaha ubwenge. Mbese hagati muri mwe hatavamo Akandi. Kuko uyu Akani, reka mbivuge, uyu Akani naramuka avuyemo azateza ibyago ibyo byose mwari mugambiriye gukora. Akani abonetse hagati muri mwe arabateza ibyago. Reka nongere mbisubiremo, muhuze umutima. Ikindi cya kabiri, Data aravugana namwe ngo nimugera muri iki gihugu, nimumara kugera muri iki gihugu, nimugera muri iki gihugu mwubakire ku byanyu, hatagira ibisigarizwa by'ibigirwamana mwubakira, hatagira ibyo mufataho, mbese ubwenge bwanyu burakora neza, ibyo mbabwira muri kubyumva, hatagira ibyashinganwe mufataho. Mana itugirire neza, hatagira ibyashinganywe mufataho. Akani atavuka hagati muri mwe, muhuze umutima nk'uko Uwiteka abibabwira. Ikindi, Akani ubaye uri muri uyu muryango w'aba bantu bari kumwe na Dawidi, igisigaye ikikurindiriye imbere, Akani uyu nguyu, nyuma y'uko Yosuwa amaze kumenya ko ari bo wari we wateje ibibazo iki gihe bari bateye umudugudu wa Ayi, Ayi irabatsinda, ndetse hicwamo abantu bake bagera muri 35 muri bo cyangwa 6. Mana itugirire neza. Hari abandi barabirukankana basubira inyuma, bari bateje ibibazo. Yosuwa akibimenye kuri Akani wafashe ibyashingano, bamufatanye n'umuryango we, baragenda bamutera amabuye mu kibaya. Icyo kibaya na n'iyi saha kiracyahari, ikirundo cy'amabuye bateye Akani kiracyahari n'umuryango we. Mana itugirire neza. Reka nkubwire, Imana ubwayo izaza ikwiyicire. Ntabwo uzicwa na Yosuwa, ntabwo uzicwa na Dawidi, Umwana ubwayo izaza ikwiyicire, kandi buzakora bizagira n'ingaruka ku muryango wawe wose. Uba umuryango muri kumwe, uba umuryango uri mu Burundi, bizawugiraho ingaruka. Niyo mpamvu mbinginga mbwirijwe na Mwuka Wera ngo atagira akantu uvuka muri mwe bantu muri kumwe na Dawidi. Mana itugirire neza. Reka mbwire abandi bantu bari i Burundi, Data wo mu ijuru aduhana umugisha. Abantu bari mu Burundi, reka dusome igitabo cya Samweli, ibice byawo 25. Data wo mu ijuru aduhana umugisha. Samweli, ibice byaho 25, turaza gusoma umurongo wa mbere, turasimbuka tugere ku murongo wa mbere kugera ku wa gatatu, ndasimbuka ngere ku murongo waho wa 23. Reka dusome mu izina rya Yesu. Iyi message yo ni iy'Abarundi muri mu gihugu, cyane Abarundi muri mu nzego zose z'icyo gihugu. Data wo mu ijuru aduhana umugisha. Hanyuma Dawidi arahaguruka, aramanuka ajya mu butayu bw'i Parani. Hariho na bw'i Parani hariho umugabo w'i Mawoni, kandi ibintu bye byabaga i Karumeli. Yari umutunzi cyane, yari afite intama 3000 n'ihene 1000. Icyo gihe yakemuzaga ubwoya bw'intama ze i Karumeli. Uwo mugabo yitwaga Nabali, n'umugore we yitwaga Abigayili. Uwo mugore yari umunyabwenge kandi w'uburanga, ariko umugabo we yari umunyamwaga w'inkozi y'ibibi, yari uwo mu muryango wa Karebu. Reka dusimbuke dusome 23. Nuko Abigayeli abonye Dawidi ahuta ava ku ndogobe, yikubita hasi imbere yubamye, amugwa ku birenge, aravuga ati: "Nyagasani, icyo cyaha aba ari njye gihereraho. Ndakwinginze ukundire umuja wawe ngire icyo nkubwira, wumve amagambo y'umuja wawe." Dusimbuke dusome 32. Handitse ngo: "Dawidi asubiza Abigayeli ati: 'Uwiteka Imana yawe yakohereje guhura nanjye uyu munsi ishimwe. Ubwenge bwawe bushimwe, nawe ushimwe, kuko uyu munsi undinze kugibwaho n'urubanza rw'amaraso, kuba ari njye wihorera ubwanjye.'" Twakire neza ijambo ry'Imana. Nshuti z'umusaraba, bakundwa n'Umwami wacu Yesu Kirisito, iyi ni message ireba Abarundi muri mu gihugu imbere. Dusomye inkuru y'umuntu witwa Nabari n'umugore we witwa Abigayeli. Uyu mugore Nabari yari umutunzi, mbese yari umukire, tubyite mu mvugo y'iki gihe. Yari umukire, yari afite ubutunzi bwinshi. Ariko uyu Nabari, Bibiliya itubwiye neza, iratubwira ngo yari umunyamwaga, ngo mbese yari umunyamwaga. Ni ukuvuga ngo nta kintu yatangaga, ntabwo yitaga ku bantu, ntiyitaga ku Mana. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo ariko yari afite umugore witwaga Abigayili w'umunyabwenge. Mana itugirire neza. Ngo rero ngo yajyaga ajya gukemuza intama i Karumeli. Icyo gihe Dawidi yari mu butayu aho ngaho. Ngo yajyaga amurindira, abagaragu be bajyaga bamurindira abashumba be n'intama ze, nta kibazo bigeze bagirira muri ubwo butayu. Uwiteka duhana umugisha. Igihe kimwe rero Dawidi atuma abagaragu be kuri uyu Nabari. Ubwo byumvikane bari bashonje, bashakaga ibyo kurya n'ibyo kunywa. Yibuka ko nta kibazo intama ze zahagiriye, yumva ko ari umuntu uramugirira neza, agahereza abagaragu b'ibyo kurya. Mana itugirire neza. Dawidi ngo arangije atumye abagaragu, baramubwira ati: "Mumusobanure ko njyewe ndi umuhungu wa Yesayi." Bakigera imbere ya Nabari, ngo arabasuzugura cyane, arabarangije arabatuka. Arangije ngo arababwira ngo: "Uwo Dawidi ninde? Ni Yesayi ninde? Ni iki?" Kubera ko yari umunyamafaranga nyine, yari umunyabutunzi bwinshi, umuntu ntacyo yari avuze imbere ye, ntiyita ku byo abagaragu bamubwira. Arangije abagaragu basubira imbere ya Dawidi barakaye. Ariko ba bagaragu ba Nabari bamaze kubyumva, begera Abigayeli, baramubwira ati: "Databuja abwiye n'abo bagaragu ba Dawidi, kandi baradufashije, nta kibazo twigeze tugira turi kumwe nabo, nta kibazo, nibo badufashaga, nta ntama n'imwe yazimiye, mbese nta mukumbi wose waje uko wari. Kubera iki badushyiriyeho uburinzi?" Mana itugirire neza. Ngo uyu mugore akibyumva, umugaragu wabibwiye Abigayili, yarababaye cyane, ababajwe n'uko barabwiye abagaragu ba Dawidi. Aravuga ngo: "Nta kintu mfite cyo kuba naganira na kiriya kigoryi Nabari, mugabo w'ikigoryi. Ntacyo mfite cyo kuba namubwira, ndetse kuza nkabibwira wowe." Umugore wa kibyumva ngo yahise agira vuba na bwangu, atekera imitsima na binini byose, abihekesha indogobe, ngo arihuta, kuko Dawidi akimara kumva ibyo abagaragu be baje bamubwira, yahise avuga ngo: "Ngiye buraza gucya nta muhungu wa kwa Nabari ukiriho." Imana itugirire neza. Bigahera ahita yihuta, agera kuri Dawidi, ahurira nawe mu nzira, ngo ahita yururuka indogobe. Arangije ahita amwikubita imbere, amusaba imbabazi. Nibyo tubonye bati: "Icyo cyaha cya Nabari ugishyire kuri njye muja wawe." Mana itugirire neza. Reka mbabwire, nshuti yanjye, arangije icyabaye na Dawidi yumva guca bugufi k'uyu mugore n'ubwenge afite. Uyu mugore yahise ahanurira Dawidi, aramubwira ngo: "Ndabizi neza Uwiteka yavuganye nawe kuzaba umwami, kandi ibyo yabuze azabisohoza." Arangije aramubwira ngo: "Nugera kuri iyo ntebe kandi ntuzanyibagirwe, numara kugera kuri iyo ngoma uzibuke umuja wawe." Mana itugirire neza. Ati: "Wikora amaraso, kuko n'Uwiteka yagumye akubuza gukora amaraso, kwihorera." Mana itugirire neza. Dawidi yumva amagambo y'uyu mugore w'umunyabwenge, arangije aravuga ngo: "Abigayeli, Mana yawe Witeka, watumye mpura nawe." Nawe wagukoresheje ibi by'umwete, ukaza ugahura nanjye, ukambuza kwihorera, ishimwe. Mana itugirire neza, ishimwe, kandi n'ubwenge bwawe bushimwe, nawe ushimwe. Mana itugirire neza. Icyabaye ni iki? Imana ubwayo ngo Abigayeli yasubiye inyuma, kuko Dawidi yahise asubirana inyuma n'abagaragu be, ahasubira inyuma ajyana ibyo umugore yari amuhaye. Asubiyeyo, Abigayeli asanga umugore ngo yasinze, yishimiye, yakoze ibirori nk'iby'ibwami. Imana itugirire neza. Ngo bukeye Abigayeli abibwira umugore we, umugabo we, aramubwira ati: "Uzi ukuntu byagenze? Ubu muba mwarangiye, mwashize," kuko Dawidi yari yagambiriye kubica. Mana itugirire neza. Bibiri iravuga ngo uyu mugabo asa n'uguye igihumure. Mana itugirire neza. Ngo nyuma y'iminsi 10 gusa, Uwiteka aramwica. Reka nsubiremo iki kintu: nyuma y'iminsi 10 Uwiteka yiyicira Nabali, kubera ko yasuzuguye umwana w'Imana. Amaze gupfa, Dawidi yumvishe iyo nkuru, aravuga ngo: "Uwiteka mporeye ibitutsi natutswe na Nabali." Data tugirire neza. Nshaka kubabwira ubutumwa, message yanyu Uwiteka yampaye mw'aya magambo. Yambwiye ngo: "Barundi muri mu gihugu, hatagira Umurundi uza kuba nka Nabali, hatagira Umurundi uza kuba nka Nabali." Biriya dusobanuriye Nabali uwo ari we. Hatagira Umurundi uza kuba nka Nabali. Reka mbabwize ukuri, Uwiteka abarinde kuba nka Nabali, kubera ko Dawidi nibyo agiye kuza. Benshi muri mwe bazashaka kurwanirira igihugu, ariko muzabigwamo. Mugire ubwenge, mumenye neza ko ibi bintu bigiye gusohora iwanyu ari Uwiteka wabivuze. Mana yarabibabwiye rimwe, ibisubiramo inshuro nyinshi, nyuma y'imyaka myinshi ishize irenga 20 mwumva ibi bintu. Icyatumye bidasohora ni iki? Nuko Satani yagiye abatambika. Hari ukuntu Imana itegura, Satani akabatambika umuntu utari uw'umumaro, namwe mugahuma umutima, mukamushyira ku buyobozi, mugatora ubwa mbere, mugatora nabi, mugatora abicanyi. Mwabonye jenoside zahabereye, mwabonye ukwikunda n'abantu bamaze gupfa nyuma y'iyo myaka 20 mu buhunzi buri mu gihugu cyanyu. Nta kindi rero, umuntu uri bwitambike umugambi w'Imana araza gupfa nka Nabali. Mana itugirire neza. Umuntu uri bwitambike umugambi w'Imana, uba uri umuyobozi ukomeye cyangwa uworoheje, uraza gupfa nka Nabali. Mana itugirire neza. Ikintu kibabaje, bamwe mu bagore banyu bari kubabwira ngo ibi bintu wabivuyemo hakiri kare utarabigwamo, kuko mufite abagore b'abanyabwenge. Bamwe muri mwe hari ababashyigikiye, ariko hari n'abandi bagore bababwira: "Turamenye mugabo wanjye, ntuzivange muri ibi bintu." Aba bagore bazaba nka Mukanabari. Mukanabari icyabaye ni iki? Ni uko yabaye umunyabwenge kandi nyuma yarabigororewe. Reka nkwibwirire, reka kuba nka Nabali, ugendere ku mugambi w'Imana. Icyo Imana ishaka ugikore, kuko Imana ubwayo izazi kwiyicire. Ntabwo amaraso yawe azakorwa na Dawidi, uzicwa n'Imana. Reka mbabwire, uba woroheje cyangwa ukomeye, niwitambika umugambi w'Imana, uzicwa n'Imana ubwayo, niyo izakwiyicira, kubera ko uzaba ukoze mu jisho ry'Uwiteka. Iki ni cyo gihe, mu myaka myinshi ishize, iri sezerano rigiye gusohora. Ntabwo turi kubivuga twarabwiwe ngo bizaba mu myaka 5 iri imbere cyangwa 10. Hoya, iri sezerano rigiye gusohora kandi muraje mubirebesha amaso. Abagiye kubyitambika, mugiye gupfa nka Nabali. Mana itugirire neza kandi barinde kuba nka Nabali. Uwiteka arushirizeho kubaha ubwenge bwo gusobanukirwa iby'Imana iri kubavugaho. Nshuti zacu z'Abarundi, benshi njya nkunda comment zanyu. Hari benshi muvuga ati: "Kuki mudahanura iby'u Rwanda?" Reka nkubwire impamvu tudahanura ibyo duhanura, tugahanura n'iby'u Burundi, ni uko Imana iba yabidutumye, kandi dufite intego yo gusengera isi yose, Afurika by'umwihariko. Rero nimba igutumyeho, wifunga amatwi ngo unangire umutima, kubera ko Farawo yanangiye umutima abirangira aheze mu Nyanja Itukura. Nawe uranangira umutima, birarangira uguye muri uru rugamba. Imana y'amahoro iguhereze umugisha. Nshuti z'umusaraba bakundwa, reka mwongere ngaruke ku bantu bari kumwe na Dawidi. Nuramuka ugeze mu gihugu, ukaramuka ugifashe, ukaramuka ubona ibintu bigenze neza, bantu muri kumwe na Dawidi, mwirinde umujinya, ntacyo bizabafasha. Nuramuka ujyanye umujinya wo kwihorera, ntacyo uzaba warahindutseho, Uwiteka nawe azagukura mu nzira. Mujyane umutima w'urukundo wo kurwanira igihugu. Abo musanze mu gihugu ni abanyagihugu, mumenye ko mugiye kuba abantu umwami wa rubanda, mugakorera rubanda. Abo muzasanga muzayobora abo, kandi bazabahindukira. Biravuga ngo abantu bose ngo bazi aho Dawidi ari, ngo baramwimika umwami. Abo muzasanga, nshuti z'umusaraba, abo muzasanga mu gihe ibyo bintu bizaba birangiye, hari ukuntu umuntu agira intimba mu mutima y'ibyo byangiritse, akumva ashaka kwihorera. Ibyo bintu bibashiremo, kuko nubikora Uwiteka azagukura mu nzira mbere yo kubikora. Nunabitekereza, azagukura mu nzira mbere yo kubikora. Mugomba kugenda imitima yanyu Uwiteka yashizemo ikiroso. Numva n'uwo mutima uwufite, uzababwira uti: "Njyewe mube muretse, mbivuyemo, kuko ndumva ntaratungana byo kugenda nkiranutse ku gato no ku kanini, ntafite kwihorera muri njye." Mana itugirire neza. Imana iravuga ngo ntimuzajye ku byashinganywe. Byashinganywe rero biri hariya ntabwo ari izahabu n'ifeza nk'ibiriyo, n'abantu bari mu byashinganwe muzasanga hariya. Abantu bari mu byashinganywe muzasanga hariya. Njya mbabwira ngo uwo kugenda data azamucyura, ariko usigaye, mwirinde mutagwa mu moshya, mwirinde mutagwa mu cyaha, namwe ubwanyu muzagwamo. Message nari mbafitiye n'izo ngizo. Uwiteka abampera umugisha. Ni ukuri turabakunda kandi cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibazigame kandi ibakore ku maso, muhishurirwe byinshi. Shalom, shalom. Yego, urakoze General ku butumwa bwiza uduhaye, ariko ngira ngo ubwirwa arumva. Ubwirwa arumva, uwo kumva arumva, ariko kandi nizere ko amatwi yanyu atari mu rupfu, ahubwo ari mu bugingo. Amen. Reka tugane ku musozo. Twari dufite byinshi byo kubaza, ariko iminota iratujyanye, kuko twihaye gukoresha iminota itari myinshi cyane kugira ngo abakunzi bacu bajye bareba ibiganiro byacu babirangize. Hanyuma ibibazo tuzabikubaza ubutaha nugaruka. Imana yo mu ijuru niguhe umugisha. Reka tukwemere utange nimero ya telefoni. Niba hari n'icyo wibagiwe ukivuge, hanyuma ugukenera wese amenye uko azakubona, hanyuma uhite unadusenge udusoreze. Yego, arakoze cyane. Message yo data buriya iyo akase réseau, ibyo yagennye ko bitambuka uwo mwanya biba bitambutse. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Imana ntabwo ari igikoresho ngo iravugishwa, hoya. Imana ivuga uko ishaka mu gihe ishaka. Mbonereho no kubwira abantu bakunda ubuhanuzi cyane, mushaka Imana n'imitima yanyu yose n'ubwenge bwanyu bwose, musome ijambo ry'Imana. Data nashaka kukuvugaho azakuvugaho. Kandi burya kureba, kugira ngo Imana ikuvugeho ni uko wowe ubwawe ubanza. Ukaba uboneye mu mutima wawe. Nujya gushaka Imana, jya uyishaka uboneye. Ibindi mwese muri abanyabwenge, murabyumva. Data wo mu ijuru abampera umugisha. Reka mbaye nimero za telefone: ni 0789330736, ni nimero yanjye ya WhatsApp. Hari na nimero iba kuri groupe Abasirikare ba Kristo, ni 0739573670. Uwiteka abampera umugisha. Nyemerera, ufite ibibazo bitandukanye, gira kwizera. Ufite uburwayi, gira kwizera. Imana ishoboye byose. Mu Kristo umfashe iri sengesho, dusenge, dusengera Afurika yacu. Data wa twese uri mu ijuru, Imana ivuga ugategeka byose bikakumvira, nyemerera Data uyu mwanya ngo ushimire ko wemeye gutambutsa ubutumwa bwawe kandi witeka ukabunyuzamo. Nyemere uherekeshe, Mwami, imbaraga zawe, gitinyiro, Mwami Imana, aho busakare hose aho wageneye ko bugera. Imana y'amahoro, uhabwe icyubahiro. Abantu bamenye ko ari wowe Mana, abantu bamenye ko ari wowe ukwiye gushyirwa hejuru, abantu bamenye ko ari wowe ukwiye kuvugwa, abantu bamenye ko ari wowe uri hejuru y'ibintu byose kandi ubirusha imbaraga. Cyangwa Papa, bikamenyekana kugera ku mpera z'isi ko nta yindi Mana iriho, bari mu bigirwamana bakabivamo. Ayi Papa, icyama umucyo wawe ukamurikira isi yose, cyama umucyo wawe ukamurikira Afurika, abantu bagahumuka, abantu bakava mu bujiji bw'ubukoroni, abantu bakava mu macakubiri, abantu bakava mu irondaruhu, irundakoko. Ayicamo umucyo wawe ukamurikira isi, Papa, ukamurikira isi, abantu bagakundana rwa rukundo rwawe, abantu bakakundana, bakagukundisha ubwenge bwabo n'umutima wawe wose. Mwami Imana, ndakwinginze, ongera abakizwa, Mwami, mu mpande enye zose z'isi. Ndagushimiye kuri Imana yumvishe kandi gusenga kwacu, gusenga kw'abera bari mu mpande zitandukanye. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ndagushimiye kuri Imana ikijije abarwayi, uri Imana isubije ibibazo bya benshi bari baguteze. Mwami Imana, aho ibiganza ngo ubagirire neza. Ndagushimiye Papa ko ari wowe wongeye gukora ku maso y'abera. Ndagushimiye Uwiteka ko wongeye kumurikira Afurika, abantu bakava mu rujijo. Ndagushimiye Data mwiza. Ngaho nukomeze uganze, bana n'abakunzi b'Ishimwe ry'Imana TV, bana n'abantu bawe mu isi hose. Ongera Data abakozi k'uyu murimo. Mwami, badafite umumaro turabizi ko ari benshi, ariko wongera ab'umumaro. Urakoze Papa, urakoze Mubyeyi mwiza. Ngaho bana na buri muntu wese kandi utanga umugisha ku muntu ugiye kumva iki kiganiro ndetse akagisangiza benshi. Wa mugisha utanga utagabanije, turaturiraho uyu muntu kuba umutwe, ntazigera aba umurizo. Mahanga namuguze ntazayaguze. Mu izina rya Yesu tumwaturiyeho Data, imirimo yawe yose ukora niboneke kuri we, neza yaboneke kuri we. Haleluya! Ndagushimiye kuri Mahana bikoreye kwiyubahisha, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Amen. Urakoze. Yeah. Kandi turagushimiye, Imana yo mu ijuru umugisha kuko wemeye gutanga ibyayo. Hanyuma namwe mudukurikiye, mubikurikire neza, namwe Imana irabaha umugisha. Shalom, shalom, ni akagaruka. Yeah, shalom. Amen.